ngomo kuno munani umwana wawe haje wabo se eh none nene ni wowe mbona cyangwa ahubwo buri abakonaga nk'akazanga kibereye aho basanga ari wowe gice cyane ese kumeza nk'intu bitazi ko yatwaye nkuko ahantu mama Benin babarira aratinyuka kitse musaza wanjye imbuga ubundi sinjya nakira amafaranga y'igice niki urimo kurira amahoro tukibana yarankubitaga anyicuruzo ahantu hose nkandagiye agomba gukora uburyo bwose bushoboka akahagera kumbuza amahoro gusa n'ejo bitazakutangaza umwana ahanga what niki ufite umugabo cyakosa none aha umva mbabarera winjijisha se mwana zanjye twavuganye kare buguhijana ukama 50 nawe ugasigara na 50 yo yatwara yose ntago naye twara yose nawe urabyumva shere ndabizire gukuntu bivuna ndabizi bakagongo kacitse dore n'undi no kumvugisha ndatwara 50 yanjye ayandi ndayagusigira ahubwo umve ikindi kintu shere umva nkubwira kandi kantu ibi bintu byo kuza untira makeup unira inkweto simbishaka ugende ugure inkweto ugure imyenda ugure makeup ugure n'agaparufe ujye ugende uri smart urumwe eh ubutaha bazajya banaguha menshi n'imisatsi uhindure bikumva nikoze ikinwa n'ugende uri chip bazajya baguha make ubaguha ijana ubutaha bashobora kuguha 500 you never know bikumva Thank you, Shelly. See you. Hello. Hello. Congo Maga, no father, the photo of Moscow. Narinja, not Simsiri. Eh? We know what I'm sorry. Why is this from the book? Eh? Salve, you can dodge. The sun will have boots. Salve. Urabona uri burarugarutse koko ndagarukanye ahantu utazi nakugiye mu Rwanda ubona ari umuyayo Nick reka kwishora wenyine munsi mama ukunze kumperekeza reka rero nguhamagariye Damascene ntagutware kuko warahazi kereka musanze barimutse no nta kibazo umuhamagara ariko ubwo turahura ku muhanda uko ndi kwihuta yee murahura reka nze muhamagare akira bro Enga nyimbo yongereho iby'urugendo ntiwamenye ibyo ari byo ariko se ubundi Maria zi neza kuri papa we ni kuzegeza bimubwira umumbarize ibyo sinzi nabyitaho gusa wenda nagira mushyire yawurute mushyire ibipupe mushyire mushyire amasambusa nimubwira ko tugikora iki kigano fata ari buze kunyangira kandi ikindi mama rwose nyine amaze gufata icyemezo
ntago nari ku mwana wanyu akomeze mu buzima bubi iyo hakurya ngaho gende ujyane na nyagasani sawa ntacyo ntabwo icyo tuganira akushadeve nari gukumbuye mana yange we sinteza neza aramaze iminsi ari kumwe na cya kirezi ngo rinikaze ino yibwiye ko ubona niki araho muhuriye kaberwa impamvu Diane yakwamye akoransetse yumbwiye ibikorwa by'umwana we mu bipangu uragihamagara ngo ari ngo 2520 ngo wabaye mbabariye ngo ndi kumwe na ba mama yagiye umurasita ntawe koko Dave uribuka umbwira ngo n'umwana wanjye namara gukura nzamubwire ngo ngoko se yari umurasita asi nk'ibyo ubizanye wajyure ibyakire ko bari ibyakira ubigaruye gute ibyo nk'ibyo okay gapasi reka nkwibarize mbabarira umbwize ukuri wari uri hehe Dave iryo ni ibanga ryanjye nta n'undi wapfa kubimenya aho ntacyo nakumarira akazi uziye nibutse ibibazo nagize umaze kunsiga njya kwa Diane arankunda bamfata neza mama wanyitaho hanyuma Dave amaze kumenya ibyanjye nawe Sheri yanyirukanye nk'imbwa ahubwo nizere ko atarakubona kubera yuko nta kuntu umenyeza kumera bungu ntabwo ndanabonana ahubwo se mbwira ntarabona umugabo abona umugabo azanamubona se naburabwira sibwe usabwiye ko umugabo ataboneye muri Canada azamubonera i Kigali azagumirwa yumve zahera iwabo mama nkomeje kwibaza impamvu papa mukuru ashaka iyi nzu yacu buri gihe ariko se mwaba muri gupfa umutungo gusa cyangwa hari n'ibindi ese iyi nzu koko ntiyaba yariye mba rero nkubwire mwana wanjye nkubwize ukuri so wanyu yambereye igisambo kibi yashatse kumfatirana so akimara gupfa ngo anyinjire yigarurire ibyanyu ndamwangira ndamubwira nta muracyari bato nkeneye kurera abana banjye nuko kuva ubwo aturabeshya tuzahangana ari byo iyo mitungo mwicayemo nzayita iyanjye kandi nzababuranya mbatsinde nuko ubwo ngubwo rero kera kabaye nkutekereza inkuru ko yatangiye mu mizi rwose nyikubwire iyi nzu yari arayubaka atari yakinga atari yapavoma banki ishaka kumutereza iso agira impuhwe atereka nguha amafaranga abe kukugurishiriza inzu arishyura amaze kwishyura n'ubundi kuyuzuza biramunanira iso arayuzuza arangije arayimugurira urumva ko nta deni tumurimo rwose nuko byagenze ariko se umuntu w'umugabo ashaka kuburana amahugu bingana gutyo wahorane yashatse kumfatirana kwa kundi mu bupfakazi mukiri batoya atireka nkwinjire ashaka no kwigarurira imitungo yaso ibingire rero nibyo bindi bita nguta utakwambara gukerereza nawe nicyo ashaka ariko ntazi icyo ashaka buriye ni ndani ni yamureze ashaka intambara kabisa ariko uko byagenda kose tuzagera nayo no kumuvunyi mukuru tuzageyo ntabwo inzu ya data umve ntazayikanagizemo n'ikirenge biriya yigira ntabyazi umutungo uri aha n'umuntu yapfa uzi ukuntu uru rubanza rumaze imyaka n'imyaka biriya bintu byo guhora yatsinzwe yubuye urubanza yatsinzwe yubuye urubanza ntabyazi rero ibyo yabikoze nyine tukiri batoya ariko ubu ngubu ntabwo abizi tuzahangana mpaka ntabwo yatwara umutungo wa data ako se Dave waziritse tukongera tukibarira uratangiye kandi rana uratangiye rero uzi ibibazo byawe buri gihe kumbwira ngo ngo inda ngo wasamye none ushaka gukomeza ibyo byawe ibibazo bya kera ibibazo ariko byararangiye ntabwo bizongera ariko Dave wajya umenye ko ngukunda nana nkubuze gutya umva nkubwiye nana ibyo byo kumbwira ngo urankunda tumbabare tubyihorere twibanire nk'abajama bisanzwe tujye duhura dusayidirane
twibereho nk'abana b'Imana. Abana b'Imana? Kubisetsa se none turabana biki? Abana b'Imana se bakora ibishitani. Sawa kugira bakubera. Nana. Nana bite se? Если ты фоне, я выйду и отранил, я не знаю. Нам рот хворает уфти. Казика, фу, я вакузи вакузи. А, палем вадива магахинди. Турит ко Дев. Ну, сазон я тут вечером. Дев. Не посылай. Не шиве, кумон. Ну, не се Дев. Кумону мукого я гучу забит. А, это не эти самбо. А, и самбо не вовы. А ради я бы ничего с ним забить. Ой, я не отдаю эту. Эло, я у Санзенджи, конечно, вот зала на вот та. Нана, сау гуту расвира, лир. Сауа. Окей, окей. Уйбуке, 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 у